kibeho gang ibisanzwe twaje kuri kibeho Smith akubwira ati Jesus paid all, ati Yesu yarabyishyuye byose. Reba ko wakoze subscribe kuri kibeho gang, ubundi tujye twibanira mu gasobanuye. Numva umutabaza ambwira ngo ati gukomera kwawe mu bibazo ni guto, ati mwana w'umunyantege nkereba kandi usenge, ati ibyawe byose ushaka bishakire muri njyewe, ati Yesu yarabyishyuye byose. Ayi byose ibyo namugombaga, ibyo nagombaga kwishyura yarabinyishyuriye. Ayi ibyaha byashizeho icyasa gitukura, nawe yarabyogeje abihindura umweru nk'urubura. Ati Nyagasani mu bibazo niho nakuboneye, ati imbaraga zawe ndetse ndi jyenyine gusa, ati imbaraga zawe zahinduye ibibembe byanjye, ndetse binashongesha umutima wari umeze nk'ibuye ukomeye, biraworoshya. Yesu yarabyishyuye byose, ati ibyo nagombaga kwishyura byose yarabinyishyuriye. Ati ibyaha byasizeho icyasha gitukura, ariko we yaracyogeje amindura umweru nk'urubura. Ati igihe ndi imbere y'ingoro yawe y'intebe yawe Nyagasani, ati mpagarara muri Yesu nkomeye, ati Yesu yarapfuye kugira ngo atabare roho yanjye, akanwa kanjye kazahora kabisubiramo iteka ryose. Yesu yarabyishyuye byose, ibyo nagombaga kwishyura byose yarabinyishyuriye. Ibyaha byashyizeho icyasha gitukura, ariko we yaranyogeje ampindura umweru nk'urubura. Ati Yesu yanyishyuriye ibyo nagombaga kwishyura byose. Ibyaha byasizeho icyasha gitukura, ariko we yakimpanaguye ampindura umweru nk'urubura. We yaragihinduye arangira umweru nk'urubura. Yaranyogeje arankesha ndacya nk'urubura. Reka nsingize uwanyishyuriye umwenda wose, kandi nsingize uwazutse. Uwanyishyuriye umwenda kandi yarazutse. Reka nsingize uwazutse
kandi yarantabaye, byose yaranyishyuriye. Ati Yesu yarabyishyuye byose. Byose ibyo nagombaga kwishyura. Ibyaha byasizeho icyasha gitukura, ariko yakimanaguye hangira umweru nk'urubura. Ati Yesu yarabyishyuye byose. Ibyo nagombaga kwishyura byose yarayinyishyuriye. Ibyaha byansizeho icyasha gitukura, ariko we yaracyogeje kigira umweru nk'urubura. Yari kibuka simifa kubwira ati Jesus paid all. Yesu yarabyishyuye byose. Mwakoze kubana natwe. Ciao ciao, turabakunda.